ikaze kuri TV10 mu kiganiro de Rio n'umutwa hayikaze Christine Belize ndetse n'umutumirwa wacu akaza kubibwira tubahaye ikaze mwese mudukurikiye rero bibutse ko ikiganiro de Rio Women Show ariko gatandatu saa mbiri z'umugoroba ndetse no kuwa kane saa moya z'umugoroba n'andi mugenda mudukurikira nyuma yaho Biriwe Pascal Uriwe neza Meze neza Christine n'umutumirwa wacu ese mushobora kwibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa Eugene Bertrand Bazera nkaba ndi master ceremony cyangwa se muhuza amagambo mu biro bitandukanye ese apart kuba ako kazi ukora ko kubakwe go guhuza aba nari ne kubimenya ko bimvuga neza tuvuge MC mu bukwe hari kandi ukora eh mfite kandi kazi nkora ndikora ku giti cyanjye na gushora okay it's fine na ayanze kubabwira ibindi akora kugira ese kuva aho mwatangiriye so far ndatekereza ari ninko kuva ryari ese amakwe mwamaze gukora mugiranyije na n'inkanga Amakwe mazi kuyobora ni menshi cyane kuko natangiye kuyobora ubukwe muri 2002 nkimara gukora ubukwe bwanjye nase ntangira kuyobora ubukwe muri 2002 nabwo mbisabwe na sogokuru wanjye kuko yabonaga ko mbishoboye kuko rero maze kuyobora ni menshi cyane shobora kuba hagati 800 na 70 abadukurikiye rero murabyiyumvira ko insanganyamatsiko yacu uyu munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'ubukwe ntabwo ari ugutegura ubukwe en soi tugiye kuvuga bike muri ibintu bishobora kuba bibera mu ngo se araduha ibitekerezo bye nk'umuntu wagiye ayobora amakwe ndetse agenda agira n'inama yagira abanyarwanda Eugene rero ndumva ufite experience nyinshi se watubwira nk'amakwe umaze gutahana ubuhe bukwe ujye utaha ukumva burakunejeje aho bayimbye ubwo nta bukaneziza cyane ni bwinshi ariko ubunezeza cyane kurusha ubundi nubwo ubona umukore mugeni bishimye kuko bishimye ni bo actors ba mbere n'ababataye ubukwe usanga nabo bishimye byari bwagushikire ko ujya mu bukwe uri bubembe ugasanga bageni bishimye ukabona bari stressé ntibari poze kenshi bibaho ukanabitekerezaho usanga n'abantu babataye ubukwe ubwabo barakonje umukwe n'umugeni barakonje ukagerageza uburyo ubishira muri mode kwiraburiye neza ese uko actually uko abageni bameze nago bikwe influence uko ugiye kuyobora ibirori nago bikwe influence nkavuga ushobora kuza ufite waramutse neza ufite umva ufite courage ariko wagira mu buku ugasanga burakonje cyangwa uko nabageni ntibishimanye cyangwa nibishimye ukubona nyine hari igicukwa nago bikwe influence uko ugiye kuyobora influence ibaho ariko nk'umuntu ufite experience uragerageza ukareba uburyo ubimanaginga ukanabaganiriza abantu batabireba tubitese ko mutari muri mood ubu ni ubukwe bwanyu mugomba kwishima ukabona umukobwa aramwenyuye umuhungu arasetsa ati nibyo ukareba icyo bashiramo batateguye bakigira ukabona public abatumirwa barishimye watubwiraga kuri ibyo ngibyo ariko factor zituma batishima kenshi zibarize factors zituma batishima zibiri mu mitima yabo ariko umuntu ashobora kubitekereza nk'umuntu hari ugusanga ubukwe bwakozwe mu buryo umukubwira atabyishimiye yenda hari ibyaburaga muzi ko muri iki gihe abakobwa mufite za condition muha abagabo ati ndashaka decoration imeze gute miliyoni zingahe ndashaka ko tuza muri iyo nzu before ya wedding imbere y'ubukwe rero ubibonye ugasanga ntabwo yabikoze usanga ari umukobwa biterwa na kamere ugasanga ntiyishimye ndetse n'umugabo yamutinye so niko tubitekereza ariko ugiye ku bakobwa gusa ibyo byose hari n'igituma abahungu batishima nabo tubwira yego n'umugabo washobora kumutenguha nk'urugero ashobora kuba yarifuje kugendera mu modoka runaka nziza icyo gihe bakamutenguha at last minute umunota wa nyuma bakamutenguha kandi yayishakaga cyane umugeni ashobora kuba yarifuzaga umusaza ko ari ugomba kuza mubera nk'umusaza mukuru ku munota wa nyuma umusaza akagira imbogamizi bituma ataboneka ashobora kwifuza itorero ko ari ryo rizamubyinira
mu munota wa nyuma bitunguranye itoro ntiriboneke ni ibintu bishobora kubaza umuntu kugitike udashobora gusobanura neza wenda tukurikije nibyo nitwavugaga byo kutishima bitewe n'impamvu twahita tuzana amakantu kakabazo kabaza ati se nk'ibintu biri kugaragara muri imisi ya divorce wabivugaho nk'iki divorce yenda muri iki gihe birakabije cyane ariko burya kuva na kera divorce yabagaho kera byabagaho waho umugabo n'umugore yawukanaga n'umugabo akagi wabo ariko ikiza byari birimo nta byajyaga mu nkiko nk'ubu batandukanya burundu imiryango yaraganiraga umugore yawukanya akagaruka ariko rero byareze cyane usanga abantu bakora ubukwe byiza abantu bakabwishimira hashira igihe gito ugasanga abantu batandukanye icyo mbitekerezaho ni birebire cyane byinshi gusa mwe ntimurashaka ngo nimugira ayo mahirwe ntimuzabyemere muzabirwanye biterwa n'ibintu bitandukanye nimwe mwararose igihe gihagije cyo kumenyana n'umutware wawe n'uzakubera umutware umenye imico ye umenye icyo akunda nawe umenye uburyo uzamwitwaraho icyo ni ingenzi cyane abakobwa b'iki gihe barashaka mariage murayishaka cyane so nturonke time yo kwiga umuhungu cyane nkawe ufite ubwoba ko bazamugutwara ntabwo mwize ubwanyu icyo gihe rero mukoze ubwo bukwe mu buryo bwihuse byanze bikunze hari ubwo utazihangana imico ye nawe ntiyihanganire iyawe biturusha kuba cause ya divorce ikindi nacyo yitera za divorce mu buryo bugaragara ni uko warakurikiye ibintu le materialisme umuhungu akakwihagararaho akakwirwa umutungo adafite igihe uzamenya ko atawufite rero ntabwo yabyihanganira ikindi nanone gishobora gutera rezati ya divorce nanone ni uko waramwihishemo ni kwa kundi navuze ko kwihuta umuntu ntaronka uwo mwanya neza wo kukwiga ngo akumenye amenye nimba yabyemera cyangwa se yabyanga hari n'ubwo za famiye zibikubwira mu ruhare dukomeza ikiganiro cyacu tugarutse gatoya muri izo ngo ubona zigenda zigira ibibazo ese ubundi wenda ubashingira sibyo harimo abishimye harimo abababaye en plus watubwiye ngo abakobwa dukunda ama mariage et pourtant nyamaze muri iyi minsi zirahari ariko hari n'izidahari reka ngusobanure icyo nshaka kuvuga nuko hari nk'abakobwa bamaze kugira imyaka myinshi tuvuge 35 umukobwa akakubwira ati reka nabuze umugabo ibyo byifashe gute singa y'umugore ati umukobwa yatinze mu rugo kugushaka kuko gutinda yenda ni imico yo kwifata kugira ngo azabone uwakunda neza bitewe na experience abona hanze kuko niba ataha ubukwe akabona nyuma y'amezi abiri atatu ane rurasenyutse kuri yo bimutera ubwoba arifuza gutegereza uwo imana izamuha kuko bazarambana bakabana akaramata wenda mushima ariko bitewe n'impamvu kuko ariko yabitekereje ariko nanone abasore uramuri iki gihe batarongora iyo muganire nkuze kuganira nabo cyane dufite inshuti nyinshi cyane hari nabo twiganye batarashaka iyo muganiriye nabo arakubwira ati nta bushobozi afite turiya mukobwa Vanessa wamutwara udafite ubushobozi kuko barakundana koko mukabaza impamvu badakora ubukwe ati nzaba nkubwira ati ndateza ko biri muri vizu ya 2020 wamubaze muhaganira neza mukajyana deep akakubwira ati Jeune umukobwa w'iki gihe udafite amafaranga nawe wamutwara arashaka kadasitiri arashaka kuba ufite imodoka arashaka ko mu nzu haba huzuye abone flat abone ibintu byose birahari ibyo nabikore n'umushahara wanjye mpembwe y'ibihumbi 300 300 urumva ko ari class moyenne harimo abahembwa 100 kandi ntabwo wakunda 100 ikindi barimo bafite complex ibintu byose uri kuvuga ntabwo uri kwinvolvinga
urukundo uri kuvuga materiel ese ntago byashoboka ko ariko yaragikomeza ati complexe arimo complexe muhungu atinya kugira approach kugira Vanessa kandi yagukunze cyane ariko bigahura n'ikintu urukundo buriya abantu bazikirwanda bako urukundo nyakuri nta uruhonga ndetse ni huru ntabwo iruhinda koko iyo wemeye ko urukundo baruhonga niyo materialisme ubugiyemo nimba cyakenshi ubusanga umuntu afite complexe yo kwegera Vanessa agatinya kwegera Christelle ni approche abatinya arakwegera nako mu complexe ubwawe aragusaba nimero kugira ngo umumenyane ukanga kuyimuha kukubona ko ufite masters acyari muri licence urareba wataha aratahi wabo nta kazi agira so ugasanga ari mu kibazo urukundo rero ese twavuga ko urugi hari cyane hari nk'ikindi kintu kigaragara umutende umukobwa uhise umuru kushira mu mago kubera icyo kintu ese na efe bigira nta efe bigira se wa efe igomba kubaho efe igomba kubaho kuko ese weba gutinda gute ngende atekereza ko nizo efezio zibaye uri nyirabayazana uri responsable umuntu agutinda gute mutarashakana bibayeho noneho ubu no kuba uri responsible yabyo ubuti umugabo yanteinda umugabo John yanteinda umugabo Claude yanteinda rwose imico ndayizi ndamwemera ndamukunda nizera neza ko tuzabona karamata abaye atagukunda rero ayi gutera gutata gukunda ko ari usanga haba ikibazo nyine ari byo nk'ibyo byose usanga nk'umuhungu avuga ati naye muti ariko nuko ku Imana ntago simukunda n'ugushaka gukora ubukwe nyine byo kubukora ariko simukunda ibyo bivuga ariko nibyo mbabwira muzajye mushishoza ikindi nanone singiye kugira publicity ariko no buryo bwa sante kuki mudakoresha gakingirizo byabaniye kwihangana iyo ndiza izite nakoresha gakingirizo kugeza igihe uzabona koko ari uwawe mushobora kubana niba byarakunaniye kwihangana ubundi se niyo solution buri gihe iyo umuntu awuteye undi nda biba bivuga kujya mu mago oya rwari urugero natangaga njyewe winda kumva ariko rero kera nuko twataye umuco kera umukobwa twaragira inda yuba yitinda y'ikinyendaro kera ntabwo bikivugwa mu Rwanda ntibikivugwa ariko ni nkabyo nabyo kuko ari umuntu agutera inda akakwihakana na kera waguteranye inda ushobora kumenya n'uwayiguteye ariko ntibyabuzaga gufata umukobwa ngo wajye kumujugunya ku ruzi bakamuroha ku muruzi cyangwa bakamujugunya mu ishyamba inyamaswa zikamwitwarira muzi indirimbo gakoni k'abakobwa nicyo bavugaga muriya umukobwa bamuherekeje bagiye kumujugunya afite inda y'ikinyendaro ndatekereza ko mwebwe bagenzi banyu nicyo nigikomeye cyane mugomba kwitondera kuko musanga hari ubwo ubukwe bubaho atari uko hari hageze atari uko yagukunze ari kubera kugira ngo agufashe gusuve muri famiye yawe ariko ejo izo nda zitateganyijwe na ma mariage na ma divorce n'iki byose reka tujye ku ijambo nkuko barivuga ni avance sibyo avance yuko abantu baryamana mbere yo guko bajya mu nsengero mu biriziya ahantu hatandukanye basengera avance ni ngombwa ntabwo ari ngombwa ndakikubaza nk'umugabo wubatse urugo umuntu yabaye nk'umuntu w'umukozi igifite akamaro nibyo bita avance sur salaire avance sur salaire ni avance yo ku mushahara igufasha gukemura ibibazo bitandukanye iyo avance rero umuhungu n'umukobwa bafata imbere uko ubukwe sinzi inyito yayo ariko biterwa n'imyumvire y'abantu bigaterwa n'uburere nanone biterwa n'imyumvire ndetse n'uburere hari abo tuganira benshi batandukanye ati ntafashe avance namenya gute ko Maria Therese uriya cyangwa se Justine namenya gute ko ari sawa wamubaza ati sawa gute ati ariko se ntubizi nkawe ati sawa ngomba kumenya ko ari sawa bijyanye n'ibyifuzo byanjye by'umubiri ati ariko se nk'ubu usanze nta kigenda kuri we umukobwa nawe mwaganira akwisangamo neza akwisanzuyeho cyane ati ubwo se nkoze ubukwe na John tutararyamana
nkazasanga ni kiremba ibaze bizatuma njya muri divorce kandi iwacu papa na mama batarigeze batandukana nshaka kuzana n'umugabo wanjye akaramata so izo ni za rezo zabo ariko ikindi akagwatese mutubanye ntabyari none se utanga pasi ngumenye bafite harimo abikora gutya benshi iyo mugani ati nzarongora umugore ari uko umuteye inda undi nzarongora umugore ari uko nisanze kuko hari temu ntashaze ikoresha ariko muva ko tujyanye neza tubyumva kimwe ariko ndateza ko ari umuco utari mwiza kuko na kera ababyeyi bacu ntabwo bajyaga muri zo avance kandi urugo rwabo rwabaye rwiza nta wigeze atundi ngo nuko tamugushije neza wa satisfaction atamugushije neza ariko umuco wabo wumva ko batagomba gutana ejo reka rero dusa n'abagana ku musozo utubwire gato yatugaruke kuri za nshingano mugira mu makwe ese kiriya ni ikintu gishobora gutunga umuntu akabaho izindi avantages zaba ziba muri mu kazi ukora n'izi nibyo koko kuba master of ceremony bifite akamaro gakomeye cyane mu bice bitandukanye n'akazi muri iki gihe kaguha kaguhemberwa kuko time is money mu mwanya kujya kuyobora ubukwe kugira ngo bugende neza nanone iyo mpano wahawe n'Imana hari kikuramo kuko utari muri ibyo hari akandi kazi wakagombye kuba uri murakora hanze iyo rero wafashe uwo mwanya wawe ukajya gufata après midi yose uri muri ibyo cyangwa se avant midi urumva kubihemberwa ikindi cya kabiri ari nacyo cy'ingenzi cyane kuko twe dufite n'akandi kazi dukora ikindi cya kabiri cy'ingenzi cyane ni uko master ceremony iguha inshuti nyinshi cyane kandi zitandukanye iyo inshuti abakomeye n'abadakomeye ubundi akurira ngo abayobozi bo hejuru baba ari inshuti zawe kuko murahuhurira mu bukwe muba muri inshuti n'abato murabo inshuti abana mu bishuti jeudi les jeunes abakuze babasaza uyisangamo muba muri inshuti cyane kugeza umwanya nta musaza n'umwe mu tutaziranye mu buri kigihugu keretse utaratashe ubukwe abajene bose ni inshuti zanjye aho duhuriye bose usanga afite abantu tuziranye bwagira n'icyo ubwira ingo zubatse muri iyi minsi mbere yuko mbwira ingo zubatse kambanze mbwire mwebwe kwanza mwantumye muri kiganiro nkurikize n'abazarushinga biteguye kuzarushinga ni mujye mu rukundo cyane mukundane n'ababakunda nta intere mu visa kuko abantu bari mu rukundo neza ibintu byose birashoboka ntutegeze kuzarongorwa n'umuntu afite amafaranga menshi cyangwa se za degree za PhD ngo nibwo muzagira urugo rwiza n'urwubatse ku mana kunda umuntu mushakana ibintu ejo hari imbere muzaba mumeze neza ibyiza biri imbere ku bateze kurushinga rero ikindi nacyo kuri bo ni uko bagomba kumenyana neza ukamenyana neza ukamenya uwo ukunda uwo ari we ukamenya gufata ingamba zo kuzamwihanganira igihe bitaza bimeze neza kandi ukemera gukora icyo uzakomeza gukora mfite umuntu w'inshuti yanjye hari ibintu yambwiye dutemonyaje nasanze ari byiza akimara gukora ubukwe nabyo birasenya mu byumve neza yaratashe nijoro asanga umugore ntabwo yaryamye aramutegereje umugore yamutegereje umugabo aramutishiri ntabwo uraryama ati oya nani ngutegereje nta nubwo urafungura telekada ntabwo nari kurya utaraza umugabo aricara ku ntebe umugore azana amazi ashyushye ashyira mu kabase ati sheri shyiramo ibirenge mu mazi umugabo aratuza araceceka umugore yaramwoza neza afata akayisume aramuhanagura neza amwambika kamambiri ati sheri kari ku meza baricara ku meza barasangira ariko umugabo mu nshuti yanjye akaba ari umuntu muzima yaje kumuca intege aramwihorera bajya kuryama mu gitondo ati sheri tukajyana muri dushe bajyana muri dushe umugabo yoga iminota itanu umugore yoga makumyabiri umugabo yararangije arihanagura
umugore amazi ava hejuru umugabo imbeho yamwisha ameze gutya yihangana umugabo arabyihanganira umugabo afata umugore amutwara ku kazi bageze ku kazi mbere kuva modoka amuha bizu aba ni amajyambere amuha bizu barataha yaje gufata umwanya umugabo aramwicara akabitekereje abwira umugore ati sheri hari ikintu ushaka kugusabira ibintu byo kuzajya unyuza ibirenge ngo usabe imbabazi n'imaruro nziza wawe n'ababyeyi yenda ni byiza rwose n'umuco mwiza ku iwanyu ariko hano ntabwo ari uburetwa urekeraho kuko n'unyuza ibirenge nanjye nzakuza ibirenge kandi ubu ntazabishobora ndagukunda cyane tubirekeraho ikindi kandi kuzajya ureka gufata ifunguro urantegereje muri iryo joro nagiye hirya no hino gushakisha cyangwa ugana n'inshuti rwose uzajya wifungurira wiryamire ndabigusabye ubinyemere ntuzicwe n'inzara kuko ndagukunda sinshaka ko umwanya wo gufungura udafungura uri n'umwana mwiza arabyakira ibyo kujya muri dushe ati sheri nkunda kuzajya muri dushe ukoga iminota 20 gena arangije iminota 5 rwose birangije mbabarira amazara nimba ukanyica mbabari ubyakire neza umugore ati sheri ndabyakire nimba koko nta kibazo ati ntacyo ibya bizu rero ya buri munsi ku kazi ku kazi ntazi bana zidakumanya amahembe ejo bizabaho tugira icyo dupfa abakozi bose mukorana baba bari hanze mwugezeho kare bakareba umuntu ngo usoma akabizu bakati bariya abantu barakundana cyane igihe rero tuzagira icyo dupfa mu rugo rwacu singuye ka kabizu wandakarye abakozi banyu bazabona ko byacitse mu rugo rwacu ibyo tubirekeraho umugore arabyakira neza so ni byiza rero ko umuntu azajya akora ikintu avuga ati iki nkoze iteka ryose nzagikorera umugore wanjye ibyo bavuga ngo ni urukundo ruzira agahararo burya urukundo rwa kimeza ni urukundo naturel apana artificiel artificiel voilà nubwo bita rwa kimeza urukundo naturel so ku bateze kurushinga rero bafite za fiancé yenda namwe nubwo nasanga nubwo bavugaho namwe mushobora kuba mbafite buri ikintu gikomeye cyane nizere ko abasore barimo barankurikira babyumva bakurikira iki kiganiro imbere yo gushaka uzajya ukurikirana iby'ingenzi uzajya umenya aho umwana avuka umwana ni ukuvuga umugeni ugiye gushaka cyangwa se umwana umenye n'abana umenye aho avuka ari umuhungu ari umukobwa umenye aho avuka umenye ababyeyi be atanabafite ntacyo umenye ko batigeze batandukana umenye abo bavindimwe abavandimwe neza umenye aho bashatse niba bashatse neza icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane mu buzima nyuma y'uko tuganiriye rero na Jeanne ibyo ari byo byose hari utuntu twagiye dutoramo sindi Christelle niba hari icyo waba wibuka na Belize niba hari icyo yaba yibuka tugasoza ikiganiro cyacu ngira ngo ku kintu nibuka ku nama yatugiriye nk'abakobwa yavuze ngo ntituzakurikire ibintu tuzagende dukurikiye umuntu kuko tumukunda ariko ntidukurikire ntitube materialiste ndumva iyo ari yo nama ya mbere nibuka kandi y'ingenzi nziza cyane njyewe akantu yuko nuko yavuze ko byaba byiza mubanje kumenyana as in a long time ukamenya ibyo akunda ibyo yanga ibyo uko ameze nimba uzabisupporta cyangwa utazabisupporta nyine ukamenya ukamumenya uwo mugiye kubana ngo ni byiza nanjye nakunze kuriya kuntu yavuze ngo ni byiza ko umenya niba niyo mutangiye kuri A nyine mukazasoreza kuri A ugakora ibintu uzi ko uzakomeza ukabikora atari kwirariranaho atari gushaka ku impression umuntu bikarangira ikiganiro The Leo Women Show ni kuri TV 10 kwa gatandatu ndetse no kwa kane saa 2 ndetse na saa 11 z'umugoroba saa moya z'umugoroba kwa kane mukaba mushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga nko kuri YouTube Facebook Instagram ndetse na Twitter mwandika ijambo Leo Women Rwanda mukadukurikira mukaduha ibitekerezo byanyu ndetse niyo nimero iri kuri ekran zanyu kujya mutwandikira ibitekerezo byanyu turabikeneye cyane nakoze nahuta nawe ubutaha.